Umunyarwanda nyawe, Umunyarwanda ukwiye, Umunyarwanda wuje ubunyarwanda, ibikwiye kumuranga muri ino minsi, ibihuha biri kuvugwa n'ibigambo biri kuvugwa byinshi ku Rwanda. Reka kurangara, wite ku mirimo yawe, ukore, ukore cyane ndetse ukore cyane, kuko bariya bari mu ntambara, bari kumarana bashaka ubwigenge bw'ibihugu byabo, cyangwa se bariya bari kuvuga cyane, nta mwanya bafite wo gukora, twebwe dukore, ni nacyo gituma buri gihe bahora batungurwa no kubona u Rwanda rwacu rutera intambwe, rutera imbere, ruhora rugaragara, rubatungura uko barukekaga bakabona siko ruri. Uyu munsi wa none, nimba uri umworozi orora cyane, nimba ari inkoko, nimba ari amatungo magufi, nimba ari inka, nimba ari ubuhinzi ubukore cyane, kuko ririya soko ry'i Goma na hariya handi hose hasanzwe hari kuvugwa biriya bintu byinshi by'intambara n'ibibazo, ejo bundi nibo bazaba abakiriya bawe kuko bazakenera kurya nyuma y'intambara. Rero kora cyane maze iryo soko ryabo nawe urifate. Rero nk'uko bahora batubwira ngo twebwe nk'Abanyarwanda nta mpamvu n'imwe, nta n'imwe dufite yo kurangara, ntayo, ntayo, ubyumve ubyiteho, nta mwanya na mutoya we nk'Umunyarwanda unyumva none ufite yo kurangara, kuko kurangazwa n'ibivugwa, kurangazwa n'ibihinda, wowe n'umwuga wawe wukore. Umunyapolitiki akore politike ye, umusirikare arinde igihugu, nawe mu kazi kawe ukore akazi kawe maze utange umusaruro igihugu kidukeneyeho. Ndakeka nibwo tumaze iminsi turi mu gihe cyo kwibuka intwari zacu, uyu munsi wa none ngira ngo turacyari mu gihe cyo kuzirikana intwari, nawe mu mwanya wawe urimo gerageza ukore ugaragaze ubutwari, ube intwari ku giti cyawe, ube intwari ku muryango wawe, ube intwari ku gihugu cyawe, kabone n'iyo wakumva abavuga barimo basahinda, bariya bazavuga bazagera aho bahore, ariko igihugu cyacu cyo kizaguma ari icyacu. Ntawe gusiganya n'umwe dufite ngo tumusige tubwire ngo ngwino dukorere ibi, ngwino uduhe iki, ngwino udufashe iki, ahubwo twebwe ubwacu twakoze iki ngo uwo nguwo ufite icyo akeneye cyangwa se n'icyo atunenga, tumwereke ko ibyo anenga twe hari ibyo twagezeho kandi twabikuye mu maboko yacu. Bo nahawe nanjye n'ay'inshuti zacu kugira ngo iterambere duharanira kugeraho, intambwe duharanira gutera mu miryango yacu, natwe ubwacu igaragaremo ibikorwa by'ubutwari. Munyarwanda aho uri hose rero, ngira ngo tujya twumva kubaho no kubahana, gukora ibikwiye ndetse no kubiharanira, wowe reba ku ruhare rwawe icyo ukwiye gukora, ureke kurangara, ureke kurangara ngo uyu mwanya ngo M23 irashaha, ngo umwanya ngo SADC ivuze ibi, uyu mwanya Abarundi bavuze ibi, uyu mwanya Loni ivuze ibi, uyu mwanya ibyo bintu biragutwara umwanya w'ubusa, biragutwara umwanya wo gutesha akanya bagakwiye kubutekereza ibindi, ahubwo wowe tekereza ngo ku isoko ry'umurimo niki gikenewe, ese nimba ndi umuhinzi imboga zabonetse, nimba ndi umuhinzi nkeneye kongera umusaruro nte, ese goronome w'umurenge aramfasha iki, veterineri w'umurenge aramfasha iki kugira ngo nongere ubworozi bwanjye. Rero ku bw'ibyo birashoboka ko uyu munsi wa none dushobora no guhamagarwa kujya ku rugamba, ntabwo twakiganda ngo duhine amaboko kuko iki gihugu ni icyacu, ni icy'abacu, kirimo ababyeyi bacu, kirimo ba sogokuru, ba mama na ba masenge n'abandi, tuzagitangira amaraso kuko ukima amaraso imbwa zikanywera idiho, nta mpamvu n'imwe yatuma aho igihugu cyaduhamagara twakiganda, kuko kuva ku munsi wa mbere isasu ryarasiwe i Kagitumba u Rwanda rutangiye kubohorwa kugeza na n'ubu, ni uko hari abitanze, kandi kugira ngo u Rwanda rukomeze rukomere ni uko hari abazitanga, nta kabuza rero ku bwanjye, ku bwawe, ku bwa buri munyarwanda wese wese aho ava akagera afite icyo igihugu kimukeneyeho. Icyo kigukeneyeho rero gishake ugiharanire, kuko nta cyiza nko kugira iwanyu. Nta cyiza nko kugira aho urarirwa, nta cyiza nko kugira ingobyi yawe uvukamo. Rwanda nziza rero, wowe waduhetse, wowe watwibarutse, abawe dutewe ishema no kwitwa abana bawe, kabone niyo waterwa imijugujugu ibihumbi n'ibihumbagiza, amaraso yacu ndetse n'imbaraga zacu zizagukorera iteka. Rwanda yacu rero, nabwira urubyiruko, wowe rubyiruko unyumva, wowe mukobwa, wowe musore, wowe muntu ufite imbaraga ku ruhande rwawe, umunyeshuri yigana imbaraga, aho uri hose korana imbaraga kugira ngo ibyo igihugu kigutezeho ubibone kandi ubibone byuzuye, noneho nyuma yaho ahubwo tuzakunenge ikindi ariko uruhande rwawe warukoze neza. Twakunenga ko utakoze igihugu cyawe ngo ugitere ingabo mu bitugu, twakunenga ko utakoze ibyo usabwa ngo igihugu cyawe gitengamare, ariko nimba uri mu ruhande rwawe ukaba uri kurukoramo ibyo wagakwiye kurukoramo, wumva ko turi kujyana nawe kandi uri uw'ingenzi kukugira ntako bisa, u Rwanda rutewe ishema nawe. Ntugende udakoze subscribe, ngiye kujya mbaha aya magambo meza aduhuza n'igihugu cyacu ndetse akomeza kutwubakira ubumwe kuko nta kindi dufite uretse u Rwanda rwacu. Rero murakagira u Rwanda, muragahorana u Rwanda ndetse murakaririmba u Rwanda, mwebwe Banyarwanda beza igihugu cyacu gifite kandi dutewe ishema namwe, muragahorana Imana y'u Rwanda ihorane namwe, ibyiza bituruka ku muremyi w'u Rwanda ndetse n'Imana y'ijuru bibasakareho kandi amahoro n'amahirwe bigwire ku Rwanda rwacu, nta mwanya na muto wo kurangara, nta mwanya na muto wo gupfusha ubusa, umwanya dufite.